Ariko Dumba Fanny Boo. yananiwe kwakira mu buzima bwe ko ibitekerezo bye rimwe na rimwe tutabyemera. Dumba, ntago ibitekerezo byawe bihora ari bizima, rimwe na rimwe bijya biba amambata. Ariko nanjye simvuga ko mvuga ibintu byose ari bizima. Uzi ko njya None nkubona se wihundagaje waje ukavuga uvuga ibintu Dumba, Dumba aratinyuka akavuga ngo ngenze ubwenge usobange se wowe IQ wapimishije kangahe? Ninde wabikubwiye? Wa mugani. Bagupimye hehe ubwenge wowe du? Ntabwo Dumba. uzi ubwenge kuruta abandi, nawe uraterateranya Twese cyangwa dufite bino bintu ubwenge. ujyamo vuba, ntabwo Tuza usobanukiwe. Tuza ahantu umuntu ajya kuri tuwarete kuko ubwenge bwe bwamutegetse kujyayo, Dumba. Amajiri aho yagabanya umuvumba, agabanya umuvumba. Melody, Nari- sinzi abantu ibintu uba wababwiye, iyo ugeze hano bahita bakwikundishwaho. Ntabwo Ntabwo nzakwikundishwaho. nikundishwa Icyo kuri icyo Melody. navuga Njyewe udahari ndakivuga uhari. Ariko urabitangishira mpari. Yoma. Oya, ntabwo ushaka kukubeshyera, yego, ukuri kuzigaye. Mpari. Ukuri. Njyewe ntabwo nanga kuvuga ibintu uko bimeze. Dore nk'ubu Oya. Melody. Iyi bande none We. Ariko riri twumvikane. Nanjye hano hantu mba mpabaye. Dumba, turi muri press conference, nabwiye umuntu ko nzamwiba abafana, narabikoze. Hazeho umufana umwe avuga ati: "Nari uwa Beni, nahindutse." Abantu bose abafana nibye mwese muhite mwigaragaza. Bya bifana byawe biraza kuvuga ngo byarahindutse. Melody. Abafana mwanyu. Dumba, ubu amaji yazimye ate bamuhaye imodoka? Hari umuntu wambwiye ngo afite Nambabarire niba namuhutaje. Oya, ntabwo arazima, dore bamutaye. Wowe jya utuza, norora inkoko, uteme ibiti, tubeho. Dumba. Kandi tubeho Ushimiye neza. ubutwari no guhinduka usigaranye muri iyi minsi. Melody, Dumba ntabwo mbabarira. asaba imbabazi, Dumba ntabwo asaba imbabazi. Asigaye asaba imbabazi Dumba, asigaye yarakijijwe, ni umuntu mwiza cyane. Iminsi kuningwe. Oya, ntabwo ari ikibazo cy'iminsi, ahubwo yahinduye imitekerereze. Iminsi itema ibiti. Kandi icyo kise kitajya kuntwika. Oya. Urumva azanyemo ibiti kandi yari yanze kuzima. Amagi ndakubujije. Oya, ariko Ariko ntacyo turatajya amagi ntabidanje, ngewe ibyo uvuga byose Amagi. nta kibazo. Jewe reka. Nahuye n'abandi bantu bakorana na Dumba. Man, ibintu by'ibiti banza habamo ibiceri. Ahubwo nanjye ndabona Harmonize ni inshuti yanjye, ni umuji wanjye. Buriya niyo ajya azina akenshi Loki, nta muntu ubizi, akaza tukaba turi hano nyine hamwe dukora imiziki. Nimwashwanye urangije gukora indirimbo na Diamond? Oya, ntabwo twashwanye kubera twe turi abaji. Dumba, ntabwo bashwanye. Dukomereze, njye mfite amakuru ko Harmonize yari yakurakanye. Man, njyewe rero ukuntu mvuga inkuru zicika rezo, man, nkumbuza ahantu twari tugeze kabisa. Twageze kuri Amagambo bari gukomeza Twageze bandika. kuri Harmonize ko atakurakariye, kandi amakuru nyafite ko Harmonize yari akurakariye kubera wakoranye indirimbo na Diamond. Oya, ntabwo yigeze ndakarira, nta kibazo. Amakuru ufite ni mabi, niyo mpamvu udakwiye no kuyatangaza, nyir'ubwite mpibereye. Dore nicyo rero nakubwiraga kare, nta muntu ujya umbeshyera mpari. We Dumba muzafaru. Nayo natangaje, nigeze nyatangaza. Ubu se uri kuyakata? Ubu N'icyo ndimo ndakubaza usubize. Uri ko wabaye. kuyakataza. Ndimo Urumva ndakubaza usubize. Iri gusubiza. Ntabwo ndi Ah, Bruce, Melody. Bruce, ntubivuge, ntubikore. Ariko se Dumba, kuki uhorana akantu ka negativity? Azabikora. Negativity. Bruce. Man. Turagushimiye Bruce, reka ngushimire kino kinini bumwemereye amaji ko muzagendana. Oya, ariko kwisabira mujye mubyemera. Oya, ni Bruce, byiza, amaji Bruce, ni byiza ntubivuge, cyane. ntubikore, Bruce, ntubivuge, ntubikore. Dumba, amaji akurusha abafana muri iki gihugu. Amaji ntabwo ari uwo kujya imbere y'abantu ngo ntibishime. Ndabizi urwego rw'ibyishimo yatanga, twarakoranye, twarabaye. Hari n'urwego mwubahaho ku buryo ibyo bintu bitakakwiye no kuba biba, urebye n'ibi biri kuba bitakabaye. Rero wibishyashyariza, wibyongeramo utundi tuntu, Dumba. Melody, gushyashyariza noneho ubikuye. Ari gushyiramo utunyuzo n'ibintu byose, byihorere. Bruce, ngenda akubwiye ati ibyo uvuze uzabikore, c'est tout. Ubu se akanyafu navuze sinagakoze? Wigeze ubinyibutsa? Ariko se niba wakubwiye ko ku kanyafu wagakoze. Musa. Ndakureba hariya. Dumba, guhamagara inshuro zingahe? Dumba kuza Wowe gukora kwirukanwa. since when? Dumba kuri buze Dumba, kwirukanwa. barakwirukana, Dumba. Dumba kuri bwirukanwe. Nyamara mwahayarinze umuvugizi mubi. Ibintu by'utunyenyeri. Dumba, nakubwiye wiki. Murashaka mvuge ko wamukubise akanya? Dumba, Dumba, ko wabyemeye. Ntabwo byikoze se. Koze. Dumba uri umuvugizi wanjye. Tike, ibyo bintu ukora. Dumba rero, Dumba ntabyo azi. Maji, mbabare uzabisobanure. Dumba, Dumba, iyo ngeze mu kazi nta bindi bintu, ntabwo nkuzi, simba nkuzi. Uzi ko ntanamubwira ngo Nta amakuru. mikino. Tike, sike.